bamusabye se akagusasira nk'ishoka kubita ishoka y'ibikano batuje ko igihe kizakugera ariko basaba nawe ubu ugiye kuzamuza kujya nkubaza ibibazo ngo ni uko duhuje ikibazo oya ntabwo tugihuje se njya ngana nawe babancira mu rwego rutari urwanjye uririnje wahozeho nka mesi ntabwo uzi ikintu kiri kuryohera muri ikiganiro rero kuruta ibindi ukuntu umukobwa arimo kukwitegereza se hari ibirenze se arashashe gusa bamwitegereje uko bangana gusa zose byaguhanda byo simbizi sinzi yuko hari n'umunyarwanda akazi ukwiye gusasa bigahanda undi ko na kereka wenda aramutse ari uwo mubazirika migozi ariko nanone aho ngirira kwizera ntakwiheba nka papa saba nuko jya bavuga bati Philippe itaratunaniye byibuze abo yaranze wenda urumva nimba ishaka nzahindura igitekerezo ngaruke ariko papa saba baravuga bati byaramunaniye guteze barakubise urutirigongo bararuvunnye baguhata bikanga uzahinduruke warananiranye barakubise baracurika Don't choose live Prosper Nkomezi nabonye unafite n'igitaramo I Bugande Dani gitaramo cyabe aherutse gukora muri Kanshigali nduva cyari gitaramo cy'a kabiri mu myaka n'irindwi yambwiye ko ari irindwi yaramaze mu muziki akoramye no guhimbaza Imana ni gitaramo nabonye cyagenze neza bitari cyane ariko bitari cyane ikijyanye n'ubwitabire cyo ntago cyari hejuru cyane ko ntago yari yayujuje tente Kanshigali byari bigoye ariko VIP yari yuzuye ndavuga regira inyuma gato ya hari uburyo ni wabura magama kantu mbo ntago haburaga makantu gato kari kanini ho gato njyo kinyarwanda kiza cyo gukoresha nakomereza aho ngaho rero twizere ko ubwandu bizagenda neza Prosper kandi ni umwe mu artist wa gospel wabonaga baje neza cyane kubera ko iyo urebye nk'igitaramo yigeze kugaragaramo cyambonye kihuye muri kaminuza niho hantu hambere yerekeye abantu kabisa ko afite umuvuduko udasanzwe ngira ngo biri mu bintu byashimishije abantu batangira kumugirira icyizere na konseri ye ya mbere ngira ngo yari imeze neza muri Serena Hotel niba nibuka neza igitaramo cyanitabiriwe cyane ku gospel none wari umaze n'imyaka mike ishoboka navuga ko yarataraba umuntu munini cyane ariko muri Serena Hotel 2019 ku itike n'ubundi ingana niyo yakoreye hejo bundi bitanu n'ibihumbi icumi yaragapfutsaga hoteli pa bararamya bati Imana niyo yacu yipima kam Kigali biranze abana nk'abantuza bashobora kubita za arena gospel nayo ishobora kubirobanura ku butoni icyo kibazo ndashaka kuzicara ngo ni gospel irobanura ku butoni ni Imana bo Imana irabihakana nubwo itatureshyeshya yaba mu bukungu mu ngano n'ahandi icyo kibazo nacyo kigakomeza mugani wa Garasiye niyo bigeze gukora ibibazo kera bibaza Imana araza no kubimbwiraho gatoya ariko buriya kuki utaduha bingana niba udukunda bingana kuki utaduha bingana ubwo rero ariko abantu b'Imana nibo babasha kubisubiza neza kundusha babasha kubisubiza neza kundusha umuramyi mugenzi wacu araza kumbwira uko byifashe Gisha bimeze bite irise izina ryawe rya kabiri ni irihe nsengiyumva Rishari ni nayo ukoresha mu muziki oya nkoresha Richard Kini ivuga imbaraga Richard Kini vuga imbaraga mbaraga ikinyarwanda kiza mbaraga Rishari maze kugira indirimbo zingahe iziri kuri YouTube ni ebyiri ariko mfite nyinshi nyine mfite nyinshi muri studio mu minsi za cyumweru gitaha hari izo ndi busohore EP niko bakunda kubivuga indirimbo eshatu zifite amashusho reka noneho uyu mutumi rwacu gusaba akaririmba ukamuririmbire none uhite wigendere ntacyo bitwaye kabisa ntakintu bitwaye nkahitamo umukobwa cyangwa umuhungu reka tujyane muri agenda balance byaba ari byiza kurusha nkahitamo umuhungu cyangwa umukobwa byumvikana urasaba akaririmba cyangwa arasaba nicyo kiganiro kigezweho tumusa ntabwo twe tugiye kugusaba indirimbo ahubwo muri zo zawe
dukoreremo nyine twumva akora mukobwa asanga ari yashaka ari yo mwashakaga na turirimbire na kiyoza we bumvise se buko nakajwaga kubita hasi ugiye kuvugisha umukobwa reka baririmba indirimbo zima basi byo bizane nyu I'm going to go to the house. Nakubazaga nti twande ko ari mwiza. Inde? Ari wundi se nabona ubwiza bwe. Nisobanura. Sasa. Kandi nge wari nje usasa. Nsasa n'umuntu w'umugabo. Sha yayo. Ubwo go yahashashe niba ari sasa. Niko. Bo yusasira papa saba nako ndumusashisha. Nawe nge ubundetse. Sasa umeze neza? Meze neza. Akuririmbire muri izo zese cyangwa ego yaririmba muze nta kibazo yaririmba muze nta kibazo rwose risha ujye kudukorera iyihe muri ze byiri zawe ngiye gukora indirimbo yitwa ntihinduka ariko mure mubona ukuntu muri gose barimo basore bafite fresh air babirwa ari bavugaga ngo gusa neza n'ubwibone bananyura kwa wa muntu katuririmbe umuhungu cyangwa hagaze we wa Harjo hasi maya Yesu ni byiza kabisa Ni hinduka Ni hemuka Ni nyakuri Yoza maso kubayuha Ni hinduka Ni hemuka Ni nyakuri ihoza maso kubayuha Birashoboka kuwararurira mu gitondo impundu zikavuga Birashoboka kuwararurira mu gitondo impundu zikavuga Bimengwa nayo niyigena byose amanywa nijoro ihorira maso Bimengwa nayo niyigena byose amanywa nijoro ihorira maso Ntihinduka Ntihemuka Ni nyakuri yoza maso kubayuha sinzakena sinzasonza niko bajya bavuga kandi nubiririmba ndabona aribyo neza kabisa kweto ishati ntabwo ushobora gukena ariko n'umuntu wakwambitse oya yiyambitse ndiyambitse Wari umuntu wakwemerera ko kubona urimo kwambara na muntu wahishurirwa ari inkweto guse yitwa Richard King ubwo mugende mushake indirimbo ze kuri YouTube n'ubundi channel yawe ni gutyo yitwa mu mushyigikira nawe n'umwe mu baririmbyi beza rwose ba gospel ngira ngo tuzongera tumuhamagara gutaha dufite umwanya uhagije yashyize hanze n'igihangano gishya ubundi tumuganirize sibyo yego kabisa ya turamushimiye cyane rero tugaruka hano muri studio Dany Rurema ya kabiri turi kumwe na Papa Sava Dreadman niko bari kumwita muri iyi minsi ndetse Nagoze ikintu kiri kubona iyo muri ikiganiro rero kuruta ibindi. Uko ni umukobwa arimo kukwitegereza se. Ari birenze se. Arashasha. Ubuza bamwitegereje uko bangana. Ubu kunyitegereza ari ibintu. Byaba bikabije. Nk'icyamamare barakwitegereza koko. Yego koko. Ko hari abantu bashaka kureba kuri televiziyo amasaha cumi n'abiri wenda muri makumyabiri n'ane ku munsi none se
Ahubwo amugandi cyangwa cyaguteye kibazo nuko biri live. Aka mukobwa yakurebye gutyo nawe. Eh. Ako ni namaso ndabona ari kubimufashamo. Sasa. Yitwa Umuhoza Sandrine muri Papa Saba akaba yitwa Sasa. Ya sasa suka ryamwa byibura. Oya ntago ari cyo bibuze. Ni impine y'iryo zina rye tutagiye guhuza n'ikinyarwanda kindi ba ataza kugira ubihuza n'ibindi. Ubwo sasa ushe byaguhanda byo? Na simbizi sinzi yuko hari n'umunyarwanda akaza ukwiye gusasa bigahanda undi. Ko na kereka wenda aramutse ari uwo mu bazirika migozi. Kandi nyeka ko atari kubiri. Iwanyu ntago ari mu nzirika migozi? Oya. Niheze. Ntago ari mu nzirika, nahandi rwatari mu nzirika migozi. Ubu ni nko mu nzirika wenda nzuge. Cyangwa barazikanda. Mu nzirika nzuge. Eh, sasa baragutoranyije muri Papa Sava. Umazemo igihe kingana cyari? Umwaka. Mwaka kandi meze. Se bumwamenyanye gute? Twamenyanye nagiye gukina muri Papa Saba. Nyine urunso wagiye gukina bataguhamagaye. Ego baramamagaye urumva nari ndi mu marushanwa ya Art Rwanda umuhanzi. Ariko ubwo nkaba narahuye na Manu mbere. Rero niwe wamamagaye ariko mbwira ko bashaka umukinnyi. Nuko nagezeyo ntangira gukina muri Papa Saba gutyo. Ego utangira gukina muri Papa Sava gutyo. Icyakubwira ntago ari njye wa muri Chris. No kuvuga iyo dukeneye umukinnyi nshobora kubishyira ku rubuga. Uvuga dukeneye umukinnyi wakiniye role hari umuntu wabo umufite abona ko afite iyo mpano. Uwitwa Manudi rero ukina ari umukozi w'iwanjye mu rugo cyangwa nk'umuseriveri niwe wamuzanye. Uwo munsi nibwo twamenyanye nyine. Muhura nibwo wamuhaye akazi na Sasa? Cyangwa yaje agafite twe iyo uhageze turatekereza ushaka kuza ugasanga naryo dufite riri forumidabu ukavuga uyu muntu se tumwite nde. Urabizi ko hari n'abarimo batagira amazina bagumana yabo nk'abansaba Imana nka ba Rugaba bakomezanya yabo nawe turashakisha ako kasasa ngira ngo niwe wakise si wowe wahisemo niwe wagahise nama wagiriwe na Papa Saba avuga ati akakazi nawe nyine ubwo yageze kwa Papa Saba atangira kumucira amarenga yuko akeneye umuntu wo kumufasha gusasa. Ntumbwira ati ariko wanyise Sasa. Aha birumvikana. Buri kibura ni uko umusaza nawe nyine yaba yarakoresheje ubwonko akabyumva cyangwa ntabyumve. Kuko urumva hari ukwiyita izina hari no kugira ngo direct utange message. Yego direct naryemeye. Dore yahisemo Sasa ko ntacyo wibwira. Niko nawe bisanzwe. Ubutumwanya barabumva nkabwire ngo kubintoza ubutumwanya barabumva nkabwire ngo je wa mwana atuje kugira kizakugira ariko basaba nawe ubu ugiye kuzamuza kujya nkubaza ibazo ngo nuko duhuje ikibazo oya ntago tugihuje se njye ngamwe nawe ngo babancira mu rwego rutari rwanjye uririje wahozeho nka Messi duhuje ikibazo wahozeho nka Messi ahudude yagiye yageze wariruka yamenye ko nzagaruka aragenda irene yamenye ko ariko Papa Saba ashacyakora ngeze kure uzi ko baturirimbye mu ndirimbo imwe nawe urimo noneho njye wumva aho bikomereye njye baravuga ngo Filipito yaratunaniye ewe warananiye uri rubebe wasi ikibazo cyo kudashaka uri rubebe yaratunaniye uti Pita yahozeho nka Mesiya nka Mesiya njye ndi Muhammed ariko uyu ni Mesiya urumva imyaka 600 ariko nanone aho ngirira kwizera ntakwiheba nka Papa Saba nuko njye bavuga bati Filipito yaratunaniye byibuze we yaranze wenda urumva nimba ishaka nzahindura igitekerezo ngaruke ariko Papa Saba baravuga ati byaramunaniye uteze barakubise urutirigongo bararuvunnye baguhata bikanga uzahinduruke warananiranye barakubise baracuka ese uriya wayiririmbye ngo ninde uriya ngo yitwa Kidi Kidi afite se ariko uyu mwana agira se impamvu bibajije noneho nibyo birenze yitwa Teta indirimbo yitwa Teta wayirimbye yitwa Kidi
Eh titi kidi na teta kidi bwo se sakana oya eh andika q agashiraho na d ariko atubwira ko abisoma nka kidi bivuze kese nama abbreviation ya mazina bashaka kumenya nyine amazina y'abantu ugahita ureberaho psychological ukareba na background afite nk'imyaka 18 arumva kurongora ari ibintu bihambaye agira ngo menye niba afite ababyeyi niko shaka idi abakuzi ugira so imyaka 18 urumva kurongora icyo gihambaye urumva ari cyo kintu gikora urye wabyamamaza dore papa sabe ko izo message n'ugayizitaga wenda nanye ndi kibazo ngo nkumbuye bakibaba uyu mwana baremutse bareba iki kiganiro bakavuga ati ariko kirenda ariko ibyo bibazo bakavuga bati niba umwana wacu agenda n'umugabo utekereza kuri yego buri araho azara ngorwa ndee mu kinyarwanda ufite nana yari buguhe ariko ibyo bibazo urimo kwibaza ni nkuko waba urimo kwikira igitugaseka watubaje kubihangano kwari byo byatuzanye by'umwana ukabyihorera kwari nigiye twaguye invitation ibihangano ko nta casting yakoze ubwo ngo ubonirwa n'ibyo nigiye baguye invitation akana kanaze aho mbese ngira mu bwo akuvuga ngo uzi gusasa na invitation yegereza ka microphone uzi gusasa yego neza cyane wabibwiwe ni iki haro wasasiye akubwira kubize kandi urateka ukaniyumvira ko biryoshye ako kantu ntabwo ari keza ni ikizamini akikosora kuko ikizamini ukanikosora uragitegura ukakinisha nta urasasira ngo akubwire ati nabonye ari sawa uwo waseguye usegura kandi ese wasasa umuriro utagira umusego muri iki kinyerana wamusabye se akagusasira nk'ishoka kubita ishoka y'ibikano karagundagura n'abasomo bamubaza ikibazo ufite yera papa sabo turava hano tukibye nicyake nicyuko umuntu uze regaziru ngira ngo hari ikindi kibazo zabyo iwanyu haracyari ibihurusi n'uryo yatagasoza umukiri ko uruki kubikora no kujya mu gihuru none se ari ahantu mwajyamo muri babiri ku buryo umwakuziriramo kandi papa Salvadori buriya ni sisiteme yo kwidefanda kuko ziko duhuje ikibazo yari kumwe n'umukobwa bashaka kunyentimida ngo nagire ikintu umubaza kandi nawe ntacyo bari bumubwire noneho reka tubirebe muri yo angle niba naguteye ubwoba ubigiye twagereye hano wacecetse ariko navuze ibintu bavuga nk'intanga ya saryoye cyari imvura yahitaga hari ibintu bitaga ibijwangajwanga byabaga mu biti bigorogoro urabizi ibigorogoro kiriya kiboro kiravuga ntigihagarara none naguteye ubwoba uragumye uravuga ariko sha dore na za dredore wababanza ariwe wazikuyeho aho nyaboshyo duto nawe uravuga uti reka nkubiteho ibinini oya biriya ni rekana namushimire ni uwitwa Karine Poet akora ibijyanye n'imisatsi cyane umwe w'umusizi uriya w'umusizi mbona akunda no kuba ari muri ibi birori byinshi biza muri arena akorera abantu imisatsi kariya rero twarakarebye tubona bibaye ngombwa yuko hari igihangano gishyashya nakora ariko abantu bakabona ko nahindutse kuko bikagaragara agatekereza haraza agateraho ko drede bazifata nawe badushakire ndiyo foto kuri tekinike bayidushyirireho ya pasaba bafite ziri adrede ako kantu ko drede hari abantu batazifata neza mu banyarwanda cyane cyane abakoresha imbuga nkoranyambaga ntabwo bakwibasiye bakubwira bati noneho ibi ni iki ntibijaguye nonese ibyo bavuga biraruta igihangano na hanze bamugane ubu ntibacecetse se ariko cyo gishaka kuzaramba imyaka ijana hari ikosa ryari ririmo ku buryo babimamagazamo ngo njye kwitaba kuri ribu kandi kuri ribu cyangwa ahandi mu nzego zibanze niba nta biririmo se ngiye guhangana n'abantu ngo bavuze ninde nkwiye kubuza kuvuga se kandi naravutse ese abantu ba spoken word namwe mukora freestyle umuntu agusabye nka kapere ubu ngubu wayikora muri hano none se wadutayemo urumva wenda nta nubwo wambajije impamvu nayizanye uko twaje wenda bikubaza nyuma
Azugacishe mberukundo mberukumbus mwizumbere karami ese muraho muraho neza mbazani impano ni muyakire nayo nguhaye akira da tutarira nanjye ukambabaza funduru nashime hanyuma ujye hariya wigere ugaruke maze nkurebe mutaki kuberewe ndirimba nizihiwe nitakira ibambe ukeye nk'umwumba nibyo nyine si ibyo se urumva nuko tubiza hari ukuntu yaratangiye kureba umukobwa wari ugiye gukurikizaho iki nari nkomeje nyine komeza nyine nibyo nashaka gukomeza umudu wari ugiye mitumye ngira amatsiko akuse nk'ubu ibi ni ibiki koko ubu mpindutse nk'igifuka meze nk'ikizigo gihambire bidashamaje nkubaze nakubwiye ko nasamye ryari ku buryo ugenda ukararuza mariniyeri nk'iyi iki ni igiki ariko yari impano nari nagerageje nisobweho gatoya gusa tuzagabanyisha mu nda hasi tugikubishe ubundi kigukwira ubundi kakubere yayibamba igikobwa kizihira ugukunda agakikankwira agakikankwira koko iki giteyiteyi iki kizibaho gisimvumba y'urubaho ariko yari impano wakabanje ukanshima ukanshima igitekerezo ko navuze ni nkuteteje aho kuzana umushi ugamije kunshihora ugatangira ugatumba ubushyu wenda guturika wanshimye igitekerezo ko nakugeneye impano hari urundi rwango rwatumye nzana ikitagukwira ngo unyake icyubahiro nkwiye ngo ndatumba njyewe ndatumba aho ubwo nari nibeshye ibyo koko wanzanye ikinkwira umubyimba ngo ndatumba ngo ndenda guturika rirashitse uroye rirashitse yewe riramushitse koko wabumvishe ataba ari ati papa sava nta mikino agira igiteyiteyi ubwo uzi icyo ari cyo aho nasigaye ndi nyamasheke ngaruka ubu ndi kuva inyamasheke ngaruka ku kijyanye n'icyo kintu ubanza warabanje kukimusobanurira niko kuri yego ariko si igiteyiteyi namusobanuriye amwe mu magambo adasobanukiwe nk'uko bivuze nk'umwana wa vuba ikindi wo muri uyu mujyi ntabwo atuye kure yane hano hirya Kimihurura urumva hari amagambo rero twe dukoresha cyane cyane iyo ushaka gushyiramo isubirajwi isubirajambo iyitirira isanisha iwanisha watahita amenya atari asanzwe wari umuhimbyi w'imivugo cyangwa se umusizi ibyo rero muraganira nibyo nakubwiye kuki twabikoranye nuko ubwo bamunzaniraga sene ya mbere yakinnye ntabwo yigeze angora hanyuma hari n'izindi zagiye ziza zikomeye ngira amahirwe noneho nza kujya gukora mentorship mu bari batsinze mu Mbuto Foundation baramunshimira nawe n'uriya witwa Tanazi cyangwa Karingushyo ko bari muri icyo cyiciro ndakeka mwari kumwe nyuma rero ari yindi twakoze ijya kumera nk'izi spoken word ariyo episode ndende yabayeho muri Papa Sava niyo ya mbere yabayeho ayikora neza ngiye gukora rero izi spoken word ndabimubwira arambwira ati ariko ngiye ntabwo iby'imivugo mbizi ngiye ari awansanze nakoraga mu bijyanye na theatre ndamubwira nibi ntabwo ari imivugo nk'uko yakabaye imivugo spoken word bifite ibindi byo ni ukwisanzura mu mivugo nshaka gukoresha isubirajwi imwe cyangwa se sinshake ububeshu injyana ipimye sinyiteho sinshake ritime nkabivuga ariko kumva hari uko bimeze ndabimusobanura arabyumva ariko wabanje kubitinya yego umunsi wo kurepeta akajya agumya
yimura. Eh aje none dusanga we uko arimo kubifatana nka ya mivugo nubundi nawe yasanzwe yumva. Kandi ntago ariko nashakaga iyo spoken word. Ko nge na ikintu cy'ambere cyari kuvuga byari ibintu bibiri. Hari ethic artistic yo kuvuga ngo ni spoken word ari kwa bantu bari codinga bitameze nkuko bari coding indirimbo urabona ko bari coding indirimbo bazana radio bagashyiramo indirimbo mukajyana nayo na bimivugo benshi niko babikora ariko ngiye nasubiye inyuma ndavuga ni ese kombo ni terambere rishaka kugira ngo rikore regression y'ubwongo bwacu usange umuntu umuvugo w'imikarago 50 ntashobora kuwufata mu mutwe tubyita gutora kuki nge ntabikora biri live nimbikora biri live ko aribwo bizabikinitse kuruta ko ngenda nkajya mayiming bincitse editor kazakubitamo no kuvuga rero twebwe hari version yo muri studio igomba kujya kuzindi mbuga nkoranyambaga ariko hakaba niya video igomba kuba ari live nkuko twabikoraga kuburyo nuduhamagate muze muyi performing nta bindi bintu byo kujya gushakisha nyine ni repetition imwe ebyiri yego ni sawa cyane. Uyu mukobwa rero ngira ngo ni wabibonye ya foto. Last man jobless. Ya yari ngira ngo tundi tuwe. Bombo clat. Bombo clat nade. Konka diam Babylon. Ari kubura. Bandi wi. Buriya se umwotsi. Wari kuzitwika iyo ushyira abona yukurimo umwotsi urimo urabona ijisho ritagize se ariko nuwe bikenyera uriya tu uriya nuwe bikenyera kabi cyangwa amashara ugahita ushyira mu amasoka yakuramo ibantu gahita ariko se koko wiriya foto ukora photoshoot nago buriya wabanje gushyiramo ho mu mwotsi nawe na byabaye kuko ni foto twafashe turangije nyine nubundi ku gukina ese nuko ari imwe ariko si nimwe yagaragaye hari n'izindi nyinshi turi kumwe nabo bamfashaga bose kuri seti nayiriho nuko wendiri yariyo twakoresheje akugenda abona bikubereda sasa iyo ari uko urabona atariyo nziza kuri papa saba akayikomezanya mpaka mu buzima busanzwe ubwo se yajya bahindurira iki nk'umuhanzi we oya ahubwo wenda yajya ahindura agiye gukina ibindi ariko iriya akaba ariyo ahora niyo atarimo gukina nuhise nayihorana ni najya mbyogosha najya mbyogosha singira ngo se ni nka ntuza nka plante bashyizeho ni nka plante ni nka perike ukajya mora nambaye perike se none washaka kugira indi ruka ngo namamaze iki se uburyo nirwa nanjye kugira ngo nirwe kugira ngo nirwe nigengesereye kiriya kintu ari perike n'ubundi byabimariye iki wamamaze nyine peace and love ubwo ahubwo natereka izinjwiri zigakura sibyo byiza se kuko kiriya niba ari plant ari perike ni ukuvuga ko cyifashishwa kikavanwaho naho niba nshaka kwamamaza peace and love natereka izinjwiri ntago nzi ariko niba byavamo twangana nk'utwo twawe utureta ari ibintu uba warikorereyeho imbagara n'amajerekani avuga uti nanjye ukagira ngo nzagira irende wapi bakagukubitiramo ibintu byose wapi ishyira umufasha nuko iwacu hakiri ibihuru gutara mbese ubu haracyarimo ibyo byo kuvuga ngo umukobwa kuko turi kuganira kuri rasta mbese ubundi ubwo wakogosha ukamera nkatwe kamera nkamwe kandi koko wenda nemeye kumera nkamwe mu bijyanye n'urushako ariko n'imisatsi koko washaje utanduranyije sabirije urazaba ndi mu mukino ntabwo wanyira ariko ubundi ninde muntu wababwiye ngo muntume ntabakumva nababwiye ni basi muzamare nk'umwaka mumaze guhumeka nze ariko ndakeka nta kibazo tuba dufitanye ntacyo tuba twiganirira kera tukiga ibijyanye na komedi baravugaga ngo memora moro den komedie e komike n'urupfu rw'umukomedi ubwarwo ruba rushekeje baraza agasanga ushinyitse ibyinyo akavuga ati bya byinyo biragiye ho gacwa ati nyinya bye kandi nigeze kukumva uri kunjajwaho harya
ngo mwavugaga ngo ngo ntabwo njya wumirwa ngo ngo sinavugiriza ngo uvuga ngo isosi isosi nje sandi nuzo inde muzee wacu wa wundi nyine wa nawe mwamuvuze ngo nagaraho umugore ngo imodoka ngo kandere wabanje muri comedy nagufata izamahirwe yavuye muri nuza muri cyane se wabona inyombyi igendera mu modoka yavuye muri cyane zishaka ubivuza avuye avuye muri cyane nako twari gukiranuka none se sasa nyuma yo gukorana na papa Sava ni iki ubona kimaze kwiyongera kuri kariyeri yawe ikintu kimaze kwiyongeraho cyane cyo urwego nafatagaho mu mutwe kuko byari byinshi pe byabanje no kungora kubifata noneho abantu bakora imivugo cyangwa se bayandika hari ukuntu aguye ibintu ukabifata uyu munsi ejo agahita yongeraho ibindi niyo twaba ari uturongo tubiri biragorana rero byarangoraga ariko ngeraho ngo ndabifata rero urwego rwanjye rwo gufata mu mutwe rwariyongereye nabashije no kuba nakora spoken word nkasanzwe nkora imivugo hari ikintu byanyongereye rero kuri kariyeri yanjye harya wibanda mu biki cyane bitewe n'ibyo watsinzemo cyangwa wazamukimo muri ubuhanzi hatu Rwanda hati Rwanda nari ndi muri n'ubundi nari ndi muri theatre ariko no muri acting y'amafilme yego okay na dubbing ubwire ko usigaye uzi no kudubbing bazaguha akazi hano nakoze ona dubbing ubwo no gushyira mu kinyarwanda yego ubashize ndime icyongereza n'ikinyarwanda kivuga neza njamo niyo bakora ama seven ngo neza gake urumva rero abantu twa dukore imivugo urumva tutangira bundi ni nayo trick ya mbere dutangira twari dufite page 20 kuko ubwo twarangije spoken word enye zirangiye zikoze neza audio na video noneho akagenda gafata nyuma y'icyumweru akazasanga zabaye page 22 ubundi bene abo bantu batabimenyere bahita bimyoza noneho ndabimubwira ni kandi nkongere ngo the last touched nubwo uri imyoza tugiye no muri studio ndavuga ni hari n'ibindi byaje ati nizere ko atari ibyanjye ariko urumva tugiye nono uko twabanje studio igufasha nyine kugumya usoma bya bintu bisoma wazajya muri video ukaba uri fluent wirukanka tugiye muri video nabwo asanga nyuma y'ibya studio hari ibindi byaje abantu baba batabimenyereye bagumya kwimyoza ariko kamubwira trick kuko nkako mvuze mbe rukumbuze mwizumbereye ese mwiriwe iyo page yose yaje tugiye muri video atarayisanganywe muri audio kuko ari uko audio ibiteguye bijyane na audio na video ifite uko iteguye kugira ngo bijyane nicyo cyamugoraga rero ariko ndakeka ubu ngubu izo mpungenge atazigira mbe rukumbuze ese mwiriwe mwiza wanjye rock ibagiye nako karimo mwizumbere ukeye nk'umwumba ashaje koko umunyamakuru ushaje arinda ibyuma Johana bura kamera turaje tumuhamego nuko njya ndinda ibikoresho kabisa mu bubiko nkamenya ubwo umukinnyi wa sinema ushaje we uwo nguwo none wabakenewe kurushaho wabakura hese none akanyitwa kazi keza irabakenyura oya sinema niko kazi konyine keza kabaho ushobora gukina uri umwana byaguhire nka kuriya two mwavugaga nera ukazakina wabaye umwangavu ukazakina wabaye ijigija ukazakina wakecuye noneho abakecuye bo bagifite ubwonko bukora abo baba bakeneye ku rwego rwose rushoboka ntushobora kuba uri ibiraka aho twe twahisemo umwuga shaho ariko no kuvuga gusa se byagorana ubusa usigaye urimo kuba zinararibonye kuko tuzaba turi kumwe nawe uzaba uzinararibonye muri sinema ubwo ngomba gukomeza nkakwikurura ukajya umbwira ngo iki gihe twavugaga ibi none dore wayariye nabi bakuremere bagire uba none uri kuba zinararibonye kuko iyi si urabizi si mama ngo iratwose kari ubwo ko yarya nabi ndumva ari wowe uzakambaza
Ukaya sinema mugani ntagazigera ka. Nuko isi tugenda duhuramo nibibazo nka ukagenda ugira ibibazo ndakwihanganishije. Uzi kugira nkaca no ukayitumbagiza nko mu gitondo ugasanga yavuyeho. Ugenda uzenguruka uva hari ugaruka. Uzenguruka. Ntagushaka kubyumva nyine. Wivugishe. Rero nibyo nyine ni ku isi tuyitwaye nayo nuko idutwaye ariko ntabwo icyo kintu gishobora gutuma ako kanya mitambura ubuzima ngo numve nakwiheba ntakongera gukora ubundi ibyo nibyo biranga umugabo downs zigomba kugira hapo dusoze rero sasa ni icyo wabwira abantu bakubonye mu by'umwihariko muri izi spoken word wagiye gukorana na Papa Sava nka Kariya Nshyashya bakubonyemo ubutumwa watanga no ku bandi bantu bashobora kuba bari hari hanze bitinya bakavuga ngo ikintu sinsanzwe ngikunda sinsanzwe ngikora reka ne kwirirwa nkigerageza ntakica ni iki wababwira muri rusange ikintu nababwira cyo ntago bagomba kwitinya buriya no kuba wagerageza ikintu cyangwa se ukabanza no kuvugisha ukuri nkuko nabanje kumubwira nkamubwira ngo ngiye ntago menyereye gukora imivugo akambwira ati wowe niba ushoboye gufata mu mutwe bifate ubundi uzabyactinga gutya na gutya ibyo bintu nkabimenya kandi nkabikora uko yabimbwiye rero kwitinya ni ikintu cya mbere bakwiye kureka bakumva ko wagerageza ikintu icyo ari cyo cyose cyane nk'abantu baba muri acting kuko nanjye sinari nsanzwe mbikora nihaza n'ibindi muzabona nabigerageje ndi umuntu ukunda kugerageza ibintu bishyashya nubwo akenshi bigorana rero ikintu nababwira nabo ntago ari bibi kugerageza bitinyuke ni byiza cyane aho ni sawa cyane ariko ujye ugerageza ibintu bishya apana abantu yego nanjye navuze ibintu bishyashya bikore gusa urekera abantu na Peter n'abantu nimugaca ababana intege bagerageze nabo bantu bafite ibindi bihangano bitandukanye n'ibyacu babigerageze nyine umva uko bimeze ubwo ntiturimo guhuza ariko ngiye icyo ashaka kongeraho nibagerageze nabo bantu ayi baje kubidekarara Filipita ntuzahoraho Garasiane ntazahoraho uri kubyumva none natagerageza abandi bantu barimo gukora ibyo bishya se nkaho yagiye muri dubbing turi kugendana naho abantu byo nyine muragoye akureba kwitondere ubwo wabyumvisha uzangerageze nanjye akureba kwitondere nzagusasire se niko ushaka kuvuga ariko nawe witondere rwose ugerageze witonze ubwo urashaka bazagusasa ntakumubukira amasaha arageze amajoro bameze nabi yewe sebu wakoze cyane n'ukuri kw'imana banza umbwira abantu ko mbashimira ko nanjye nagiye kukubwira mbere na mbere icyo felicitation nabonye warujuje episode 1000 kuri papa saba 1008 ubu ngubu zimaze kuba 1008 igihumbi na n'imisaga ni ibintu bikomeye cyane ngira ngo hari benshi filime zabo zagiye zitangira zikana nahagarara wa mugani zitaranatangira zitaratangira ariko wowe uracyakomeje kandi karite abayikunda ibyo ukora baracyakomeza kwiyongera bajya baranivugurura aho urashyiramo hari n'abantu bakura bongeramo amazi ni ibintu bikomeye cyane nibyo nabwiraga abantu ibi byose ndimo gukora nibyo kwiziza nyiriza episode 1000 ariko nabatangariza ko atari icyo ngiye episode 1000 ntabwo ari ibintu birenze ubu ngubu nyuma y'uko mbikora kuko naje gusanga zo nk'ubu ngubu ufite 200 zirangiye waziterereho uri mu kwicecekera nk'uko abantu bashyira wa rubumu ntabwo ari umuhigo wajya kurakira abantu urashobora kuzikubitaho niyo zaba zifite views imwe cyangwa zeru ariko zikaba ziri tuvugisha ukuri nka kiramana ashaka gususa kubyuka agapangira 200 mu mezi abiri ubwo si 200 yaba yabinanze se ntabwo na episode 1000 bikiri umuhigo ariko buranga abasubscribers kwangugire miliyoni nabonye uri hafi kuzuza 800 nibakande horera ariko ikibazo nagize nakaba yaranabujuje nguko buri episode ije bakandaho bakavaho bongera bavaho ikorwa rimwe gusa subscribe hanyuma umwaka utamu kwa 10 ndamenyesha ko nzaba nujuje imyaka 30 mu buhanzi ubwo ikaba ingahe mu buzima ko muri 2002 wavugaga ko ufite arya 47 ari interview yawe nabonye yes buriya araseka ikizi
ubwo ko ufite nka 20 n'ukazapfira n'umunane urumva ari ikintu kiri urabizi ko 40 uzayigeza urabizi wowe uragushyira ibiganza hejuru ugashima Imana ku bwanje urabizi ubwo se iri interview ufite uvuga ko ufite 27 kandi muri 2010 na wakoze kuri je navutse tariki 25 z'ukwa 11 1978 Peter nago mishi imyaka nkawe kibazo simya we nanze kwibabwira ikibazo simya naryumyeho wayimaze miki naryumyeho none se ubundi urayivuga ngo ibabwira narye wose wa mugani nageze kuki agafuka kumuceri ako nawe we ntacho wagezeho kanyombya dore aricara avuga ati ati bateye imbere ati bafite n'abagore n'abana bari bari mu bamubwira bati dore bamenya na papa Sava baragusize batisi bateye imbere seze bafite n'abagore n'abana icyo nicyo bita gutera imbere niko yatubwiye ati nibashake nibabyare bororoke ubu abarumva arusha nka musenyeri naka gutera imbere ese uyu kwakiri mu tubundi ubwo umuntu wavutse mu 1978 afite imyaka ingahe afite probably 46 no ya 46 se okay Yo nsumvari birenze. Munago byize. Uzayigera ryari? Icyo kibazo nyine ndi kukubwira. Ufite se urabizi yuko uzanayigeza. Buriya muri COVID watekerezaga irenze uyu nguyu. Oya ya. Muri COVID byo. Cyangwa rugeza kugira ko abagabo tugira menopause. Oya. Bambwiye ko abagabo ngo no ku myaka 100 babyara. Uraho ngaho urashinyika. Uranika amenyo n'uzi ko nayo nka bayata mu isoko. Wakawe wazanye ibigori mu mufuko kaburi kunagaga. Kavuga tuti basutanze imbuto ubwo surasekeke by the way cyane ndimo mbabwira nuko umwaka utamu kwa 10 nzaba nujuje imyaka 33 mu buhanzi kuko umuvugo wa mbere wamembye dictionnaire na kamambiri n'amakayi nawukoze igihumbi 1995 nishimwe rero rikomeye bigoranye kwa benshi babigeraho badacitse intege ibindi rero ubundi nyagasana panga uvuga uti cyubahiro ni cy'Imana asante sana turamushimiye cyane rero papa Sava ku ruhare rwe rudasanzwe akomeza gutanga muri industry muri rusange cyane cyane ya sinema rukuzana abakinnyi bacya haba ari kugenda afasha abantu mu kwaguka kw'imishinga mishya ngira ngo hari nitwa Shodi urimaze iminsi ivugwa ahahuriramo n'abamenya turayizana kuri 17 z'uku kwa gatandatu kandi kiza cyayo ni buri munsi noneho izayisoka buri munsi buri munsi ica kuri zacu zacu TV warabukabirisoni misaga Shodi rukabisa na iraza vuba cyane kandi nkakunda ukundi bayahuje abo bakinnyi nyine bibyo kwasanze bari hano uzi nk'iri ya korabo Riderman na Bulldog ane babirenze nyine ubona ari abantu nyine babirenze kuba umuhanzi bakabarakaye wowe ntabantu uje ukorera promo wabishyura gute umuntu akaba yakubwira ati compostingire cyangwa nyamamariza ibi nibi kwa muca amafaranga nyine yaje nk'umuntu unyigaragazaho nk'umukire naya muca ndese njye njya kubaka ibyanjye yarahari Mana uri kuza kwa kicumbi wigize muremure. Uba gucumbikira ku busasa. Eh? Ariko retuvugisha ukuri. Reka tuvugisha ukuri. Njyewe kugira ngo ubusinge yakugira 300,000 kuri Instagram. Uza amafaranga mana rashoye mibyangwe mbana rakodesheje kwa yangisi amaradio ibiriya bisatsi mbana rambaye mukanuka ibikweto mbana rashizemo bakavuga ngo kagasaza ngo gashaje rubi warangiza ngo nanze ngo kugu hari ifoto ya mama ubona wacuruza ubushe nanye ko yagura ikibanza azanye ubwo bucera ngo bwamamaze Oya we nyine usuze ngo mama wawe ni yakugushije ngo ntaga kwishyura ari ibintu byinshi ngo agenda bara kavuga ati ibi ngibi bimwete nakuguriye nakwinura kwinura bizi umwana yarwaye kosti agasabune urabizi ibyo hari n'ababikoresha umuntu wababyeyi nabyo mujya mu nyasa ku mafoto nze kuyiguye iyo foto cyangwa abantu bari hano baze kwibwira bari kumwinisha umunwa eh sasa wowe warangiza ukajyaho ngaho ngaho uzabyare wasanga utiteguye sasa witeguye kwina cyane ugashyiraho umunwa ukina umwana wanjye eh oya sawa nawe uragira ngo wabyare nk'abashyira mu gihugu
ngo nawe u Rwanda ntirukeme u Rwanda ntirukemera ko amashashi yinjira mu gihugu wowe igihugu rugikuranye avuga abantu ugasanga umugabo yigize rebutire igikururanda enda sho zatungwa n'imbeho harera imana cyatwatashye ariko mutugira abazamu mwamuvuze ko abantu bashaje umuntu ushaje mukamugeza saa saba twa dukora hano nicyo kibi cyo gusazira mu bana batarabamenye bakuraza amajoro barabyeye imbuku reka dusoreza dushimire rero papa sava na sasa sandrine badufashije muri mugoroba batubashishikarize kujya kureba ibihangano byabo n'ubundi we kuri YouTube channel ya Nitegeka Gracien Sarichus Live nakagaruka nshimire Daniel Rurema twabanye kuri uyu munsi akaba ari n'umunyamakuru wacu ngira ngo usanzwe dufasha n'ubundi ku mbuga nkoranyambaga no mu biganiro bitandukanye kuri radio nawe ngira ngo muzajya mumubona kenshi kandi na mbere aho ngira ngo mwajyaga mumubona hagati aho ngaho rero dushimire na DD Studio iba yabanye natwe tunabakangurira kujya mujya gufatayo amafoto meza cyane bagira private photo shooting ndetse n'abafite ibirori amaniversaire n'ibindi byinshi bitandukanye DD Studio irabikora ngira ngo mwabahamagara kuri 0788 517 39 akorera hariya kwanda majye muri etage ya mbere n'abakeneye gukora anniversaire ubukwe n'ibindi byinshi cyane barabikora Sunday Choice Live nakagaruka ubwo dusubire ku mbuga nkoranyambaga n'ubundi za The Choice Live mwadukurikira no kuri website yacu y'eshatu akadomo The Choice Live akadomo com yitwa Phil Peter Fabros equipe technique yose yadufashije kugira ngo ikiganiro kibagereho uko cyari kimeze tuyishimire cyane nakagaruka The Choice Live.